Turabashimira abakomeza kudukurikirana ibiganiro byacu ku muyoboro wacu wa YouTube. Ubushize twabagejejeho umugani muremure wa Nyangufi na bakuru be. Tugiye kubagezaho rero igice cya kabiri n'icya gatatu, abatabashije gukurikirana igice kibanza bashobora kureba muri description bakareba link irimo bakabasha gukurikirana igice kibanza. Ababyeyi rero bakomeje kwibaza ukuntu bazagenza abo bana birabashobera. Bukeye bongera kwigira inama yo kongera kubata mu ishyamba, ariko noneho mu ishyamba ry'ingati. Iyo nama bayijyaga bibwira ko ntawubumva, nyamara Nyangufi byose yarabyumvaga. Amaze kumva ubwo bugambanyi aribwira ati: "Imana yankijije urwa mbere izankiza n'urwa kabiri." Araryama ariko ataryamye. Mu museso wa kare, azinduka agira ngo ajye gushaka twa tubuye. Ageze ku rugi asanga ruradanangiye, abura aho anyura. Arahindukira, ntibyatinda umugabo abyutsa umugore we, abana, arababwira ati: "Nimubyuke tujye gushaka inkwi." Asa n'uwihanangiriza abana ati: "Muramenye ntimwongere kwigira indangare nk'ubushize." Abana barabyuka, barihumura, barangije nyina abaha agatsima ko kwica isari. Nyangufi ake ntiyakarya, ahubwo aratekereza ati: "Ubwo mbuze twa tubuye, uwakoresha uyu mutsima nkagenda nkunyanyagiza mu nzira data ari butunyuzemo, byazatuma dushobora kugaruka." Nuko awushyira mu gafuka ke maze arinumira. Ubwo ababyeyi na bo baba bamaze kwitegura, bashyira nzira baragenda. Ariko noneho banyura indi nzira. Bakigera mu ishyamba, Nyangufi afata umutsima we atangira kugenda awunanyurira mu nzira se abanyujijemo, barinda barigera hagati, aho se yashakaga kongera kubasiga. Bamaze rero kurigeramo, ababyeyi baza kurabukwa akarari k'ahantu h'icokori. Sinzi uko bongeye kureba ba bana ku jisho maze bicoka muri ka karari, bisubirira imuhira. Abana basigara muri rya shyamba. Abana babuze ababyeyi bagira ubwoba cyane, kubera ko bari basigaye bonyine muri iryo shyamba. Nyangufi ariko we ntibyamukura umutima, kuko yari yizeye inzira iza kubasubiza imuhira. Nuko abwira bakuru be ati: "Nimuhumure, ndabereka inzira. Munkurikire gusa, ndabereka inzira igera imuhira." Abajya imbere yizeye kuyoborwa na wa mutsima yagiye anaga, ariko ntakamenye ko inyoni zawiririye. Amara umwanya ashaka aho yagiye awunaga arahabura, na we atangira kugira ubwoba ariko abihisha bakuru be. Bazerera iryo shyamba ryose rero, uko bagenda bakarushaho kuyoba no kuryinjiramo. Igicuku kimaze kuniha, haza umuyaga batigeze babona cyangwa se bumva aho bavukiye. Noneho kubera umwijima barushaho gukuka umutima. Inyamaswa zabikangaga zikagenda zinyuranamo nabo hirya no hino, bakumva inkubi y'umuyaga bakagira ngo ni impyisi zihuma zije kubarya, ubwoba burabica, noneho ntibaba bakibasha kuvuga. Ntibyatinda imvura iragwa, imbeho irabica, intoki zihinduka ibinya, inkuba zirakubita, abana bagwa igihumure, batambuka bakagwirirana mu byondo, bajya kubona bakabona bagarutse aho bavuye. Mbega akaga! Nuko Nyangufi aribaza asanga bakora ubusa. Niko kurira igiti agira ngo arebe ko hari icyo yarabukwa imusozi. Ageze mu bushorishori bwacyo areba hirya no hino, maze arabukwa urumuri runyenyeretsa hakurya y'iryo shyamba. Aherako aramanuka ageze hasi rwa rumuri ntiyongera kurubona. Biramubabaza cyane. Yumva bimuciye intege. Umuhungu muzima ajya imbere bapfa kugenda. Hashize umwanya babona basohotse muri rya shyamba hafi ya rwa rumuri. Nuko bakomeza kuyobagurika barugana, kugeza igihe bageze ku nzu rwarimo. Iyi nzu ikaba inzu y'igisimba cyitwa Nyamuryabana, ariko umugore wacyo yari umuntu. Bakigera kuri iyo nzu barasuhuza ariko bafite ubwoba bwinshi. Umugore arabikiriza arasohoka yigira ku muryango, agira ngo arebe abo bantu baje icyo gihe. Asanga ni abana beza, ababaza aho baturuka n'ikibagenza. Nyangufi amutekerereza ibyago bagiriye mu ishyamba, arangiza avuga ati none twabasabaga icumbi, ejo tugataha. Umugore arebye utwo twana uko twari twiza, akubitiyeho no kwibuka ko umugabo we atunzwe n'inyama z'abana nk'abo, abasubiza afite agahinda ati ese bana banjye nanone mwazanywe n'icyaha? Ubu se ndabaraza he? Ko uru rugo ari urw'igisimba kikaba gitunzwe no kurya abana nkamwe? Nyangufi aramusubiza ati nanone ni hahandi, nutaducumbikira impyisi ziraturya. Ikiruta ni uko twaribwa n'umugabo wawe aho kuribwa n'inyamaswa zo mu ishyamba, cyangwa se umudusabira imbabazi. Ahari yazitugirira ntaturye. Nuko Mukanyamuryabana agira impuhwe, yemera kubacumbikira abo bana, yibwira ati ubwo dufite inzu nini ndabahisha kugeza mu gitondo, cya cyago ntikiri bubimenye. Ubwo mugabo yari ataratahuka, umugore ajyana abana mu nzu, abereka aho iziko riri barota. Imbeho yari yabagagaje. Iryo ziko ryari ritatseho inyama zose, yari ibikiwe Nyamuryabana aho ari butahukire. Abana bagitangira kota, bumva ikintu gikubise urugi, kigira nka gatatu. Ni Nyamuryabana wari utahutse. Ako kanya wa mugore ahisha ba bana munsi y'igitanda, maze yihuta ajya gukingurira umugabo we. Nyamuryabana akigera mu nzu abaza niba ibiryo byahiye, kandi niba inzoga yari itaze yayitaruye. Ubwo ahita ajya ku meza. Umugore amuzanira ya ntama, ariko Nyamuryabana bimwanga mu nda, akomeza kurehareha hirya no hino. Bigeze aho abaza umugore we ati ariko wa mugore we, ko hano hanuka urunturuntu, ndumva hanuka urubisibisi. Umugore aramusubiza ati ahari ni akanyana maze gukuraho uruhu. Hashize akanya gato Nyamuryabana yongera kubwira umugore we ati hano hagomba kuba hari inyama mbisi. Ubwo ariko ijisho yendaga kurimutoboza, yungamo ati kandi aha ngaha ndumva hanuka urunturuntu. Ayo magambo ayavuga ahaguruka, agenda aboneje kuri cya gitanda abana bihishe munsi. Akigera kuri icyo gitanda, asanga abana bihishe munsi yacyo, maze ariyamira cyane ati nkwice kandi nkurye, mutarara inyama y'umuntu. Abwira umugore we ati ntureba ko washakaga kunshuka wa mugore we? Yewe sinzi niba nawe ntazakurya. Amahirwe ugira gusa ni uko ushaje kandi nkaba naramenyereye inyama z'abana. Bo baba bafite umubiri w'itoto. Ubu rero ngize amahirwe cyane, kuko hari abashyitsi bagombaga kuzansura, kungenderera muri iyi minsi, none nkaba mbonye inyama nziza zo kuzimana ntavunitse. Umugore abuze uko agira ati n'ubundi nari mbakubikiye, ngo umwe uzamurye ejo, abandi tuzabazimanire abashyitsi. Nuko Nyamuryabana agenda ashikuza umwe umwe munsi y'igitanda, maze arabitegereza. Abana bagira ubwoba bwinshi, maze bapfukamira icyarimwe imbere ye kugira ngo bamusabe imbabazi. Ariko biba iby'ubusa, kuko yari inyamaswa irusha izindi zose ubugome. Aho kugira impuhwe ngo abababarire, yakomezaga kubacengezamo ibyiso bye byamurikaga nk'ibishirira, yenda gusuma ngo abamire bunguri. Bigeze aho aza kubwira umugore we ati: "Mba ndiyemo umwe nonaha, ni uko naba niyangirije. Iriya mihore nduzi bafite igomba kuzavamo umufa rwose utagira uko usa, ntawe uzawuvirira ye." Nyamujyabana yikanya ajya hirya, abaka igikota cye aragityaza, arangije afata n'igihoro cye aragikubira. Ubwo ba bana barareba, ariko babuze aho barigitira. Afata cya gikota cye. Igihe agiye kukidudubiza umwe muri bo, umugore agifatira inyuma amucyaha, aramubwira ati: "Ubwo urashaka gukora iki muri iki gicuku? Ntiwakwihangana ngo turyame, ejo uzaba ufite igihe gihagije. Have, bareke, uzabice ejo umaze kuruhuka." Umugabo aramutwama ati: "Ceceka aho wa mugore we, ntuzi ko nindara mbishe ejo aribwo inyama zizaryoha kandi zikoroha?" Umugore nawe ati: "Ariko iyo sinda ni indogano, ubona ko izi nyama zose ziri aha ejo uzaba wazimaze? Dore hari inyana yose, intama ebyiri n'uruhande rw'ingurube. Ibyo byose ejo bizaba byashize." Umugabo ati: "Nibyo koko, noneho bazane ubagaburire bijute, batazavaho bananuka, nkazabura inyama nziza. Maze nurangiza kubagaburira ubaryamishe neza." Umugore yumva ibinezaneza bimuje ku mutima, aherako azanira ba bana ibiryo, ariko ntibashoboye kubirya kuko bari bakutse umutima. Naho Nyamuryabana yisubirira ku kibindi cye, ibyishimo byamusabye, kuko yari amaze kubona ikizamunezeza n'abashyitsi be. Ikirura kiranywa karahava, intere y'umusinzi yigira aho. Umugore ahirikira ku buriri. Nyamuryabana yari afite abana barindwi b'abakobwa bakiri bato, ariko bakaba beza cyane, bari imishishe rwose, kandi nta mugayo, kuko nabo batungwaga n'inyama mbisi nka se. Ariko bari bafite amaso mato y'ikijuju kandi yibumbabumbye, izuru rirerire n'amenyo y'inyinya kandi asongoye cyane. Bari bataramenya iby'ubugome, ariko wabonaga bari mu nzira zabyo, kuko bari bamaze kumenya kuruma abana bato bakanyunyuza amaraso. Igihe Nyangufi na bakuru be bazaga gusaba icumbi, abo bakobwa ba Nyamuryabana bari baryamye, kandi bose bari ku gitanda kimwe. Buri mwana yari atamirije ikamba rya zahabu ku mutwe. Muri icyo cyumba hari ikindi gitanda kingana n'icyo abo bakobwa bari baryamyemo, maze wa mugore aba ari cyo aryamishaho ba bahungu, arangije nawe ajya kuryama. Nyangufi ariko akinjira muri icyo cyumba yari yarabutswe ayo makamba ya zahabu abo bakobwa ba Nyamuryabana bari batamirije, aho bari baryamye aho ku gitanda. Yamaze kubona nyina w'abo bakobwa amaze gusohoka, atangira kwibuka amagambo ya cya kirura no gutekereza uko bashobora kwirwanaho, akarokoka na bakuru be. Araturama bishyira kera. Bigeze aho aza gutekereza ati: "Noneho cya cyago cyaza kwicura, icyatumye kitatwica nimugoroba maze kigatuma kiza kutwica mu gicuku. Yewe, have, nshake kugerageza nkore iyo bwabaga." Nyangufi ahengera mu gicuku kinishye, bose bamaze gusinzira. Abyuka buhoro, afata Utugofero twa bakuru be ni ake. Agenda yomboka no ku gitanda cya ba bakobwa ba Nyamuryabana. Abakuramo ya makamba ya zahabu maze ayasimbuza twa tugofero. Arahindukira, ya makamba ayatamiriza bakuru be, na we yitamiriza irindi. Ibyo yabikoraga agira ngo Nyamuryabana naramuka aje gukora ishyano muri iryo joro, aza kwitiranya abakobwa be na ba bahungu. Nyangufi arangije araryama, asigara ategereje uko biza kugenda. Uko yabigenze rero ni nako byaje kugenda. Yamaze kugera mu gicuku gishyira inkoko, Nyamuryabana arakanguka, atangira kwicuza icyatumye araranye umurimo yashoboraga gukora uwo munsi. Niko guhubuka ku buriri, afata cya gikota cye ati: "Have njye gusura twa two ntazi, kwica umwe umwe kandi byantinza. Ikiruta ni uko nabica icyarimwe, ngahera ku wa mbere nkageza ku wa nyuma, nkatisha inkota yanjye mutantetereza." Nuko aboneza mu cyumba cya ba bakobwa be, ariko akagenda akabakaba hose kuko hatabonaga, maze ahumira kuri ba bahungu uko bagasinziriye, uretse Nyangufi kubera ubwoba yari afite, kuko yatekerezaga ko ikirura gishobora kubica. Nyamuryabana akorakoye ku mitwe yabo asanga hariho ya makamba ya zahabu. Niko kuvuga ati: "Nari ndikoze, yewe ejo naranyoye koko." Arakomeza, ageze kuri ba bakobwa be, arakorakora ku mitwe yabo, asanga bambaye utugofero twa ba bahungu. Niko kwirya icyara ati: "Bwa busa ngubu hano, kandi nta wundi mwanya wo kubuhwanya utari uyu. Kuraranya umurimo washoboraga gukora uwo munsi ni ubupfu, kandi ngo utinda ku nturo ukahamburirwa." Cya nyakwihekura gikora uko umutima wacyo ukibwirije, ishyano kirarikora, cyadukira abakobwa bacyo kibaciramo kabiri icyarimwe, kihekura gityo ngo ni bene muntu kishe. Kubera uwo murimo kimaze gukora, gisubira ku buriri cyishimye cyane, kiraryama kirasinzira. Nyangufi yumvise ko cya kinyagwa gitangiye kugona, akangura bakuru be, arababwira ati: "Nimubyuke vuba duhunge mwokanyagwa mwe. Cyono nimwambare vuba maze munkurikire." Ubwo ariko bari bataramenya ibyabaye, kuko Nyangufi yabibatekereje bari mu nzira bahunga. Basohoka buhoro buhoro, bageze ku rugo barasimbuka, bagenda biruka ijoro ryose batazi iyo bajya. Aho Nyamujyabana akangukiye, abwira umugore we ati: "Byuka ujye kwambika bwa bwo ntazi bw'ejo nimugoroba." Umugore atangazwa n'izo mbabazi z'umugabo we, akeka ko amubwira kujya guha aba bana icyo bambara koko, naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aziteka neza. Ubwo ahera ko abyuka, ageze aho abakobwa be bari baryamye, akubitwa n'inkuba, asanze intumbi zabo zigaramye mu mivu y'amaraso. Niko kuvuga ati: "Abagabo baragwira, cyampekuye cyo kagwa ku gasi. Nari nzi ko inda yacyo izarikora." Ako kanya ata umutwe, asa n'ufashwe n'ibisazi, yikubita hasi, ubwo araraba, amera nk'uwaciye rwose. Nyamuryabana aho yasigaye aza gutekereza ati: "Reka nanjye mbyuke njye gufasha umugore, bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire." Aho umugabo yari ashyize mu gaciro, kuko bene iyo mirimo n'ubundi itagenewe umugore. Nuko aboneza muri cya cyumba, ngo akubite amaso za ntumbi n'umugore wari urambaraye mu kiziba cy'amaraso, nawe arumirwa, ipfunwe riramwica, abura icyo yavuga, nuko yifata ku munwa ariyumvira. Bigeze aho aravuga ati: "Naraye ndikoze, ubonye bya bikenya bitumye nikora mu nda." Barabeshya ariko, kereka nihoreye, kandi si kera, ni muri aka kanya. Aherako asukira umugore we amazi, akomeza gutaratamba ashaka uburyo yamuhembura. Abonye amaze kuzanzamuka, aramubwira ati: "Ndagira ngo vuba aho." Abonye amaze kuzanzamuka, aramubwira ati: "Ndangira aho za nkweto zanjye vuba Kalira amaguru ziherereye, njye gufata ba bagome batumye nihekura." Zari inkweto z'ubugeni. Nyamuryabana yateraga intambwe imwe gusa azambaye, akaba agenze ikirometero, icyo akurikiye akagifata bidateye kabiri. Nuko akurikira ba bana yiruka cyane, arenga imisozi asingira indi, ataramenya akarere baherereyemo. Bigeze aho aza kubona inzira banyuzemo. Ubwo ariko bakaba basigaje akanya gato ngo bagere iwabo. Ba bana bakebuka inyuma, babona cya gisimba kiriruka. Cyirukaga gitera ibitambwe birebire, kigasimbuka imisozi n'imisozi mu kanya gato. Babona kimaze kubotsa igitutu. Sinzi uko Nyangufi yarabutswe isenga maze yicokamo na bakuru be. Nyamuryabana aza kugera kuri ya senga amaze kunanirwa, maze kubera urugendo n'inzara nyinshi, kuko yari yavuye imuhira atariye. Nuko yicara hejuru, ariko atazi ko ba bana barimo, kubera umunaniro yari afite asinziriraho, ndetse aragona cyane. Ba bana bumvise umugono bagira ubwoba bwinshi, ndetse bibabera nk'igihe Nyamuryabana yari abari hejuru afashe rwa rukota rwe mu ntoki agiye kubasogota. Nyangufi ariko ntiyagira ubwoba, ahubwo asohoka buhoro muri rwa rutare agira ngo arebe icyo kintu, asanga ni cya kirura cyahasinziririye. Nuko asubira inyuma abwira abakuru bati: "Cya kinyagwa nicyo cyasinziririye hano hejuru, none nimuhunge vuba mujye imuhira, dore ni hafi murigezayo. Njyewe munyihorere ndaza nyuma. Muntahirize ababyeyi, mubabwire ko nsigaye inyuma kandi ko nje aka kanya." Bakuru be bemera iyo nama, basohoka muri rya senga buhoro biruka bajya imuhira. Bamaze kugerayo, Nyangufi aromboka yegera Nyamuryabana, asingira cya gikota, arakimududubiza intumbi ayigarikaho. Nuko afata bya bikweto bya Nyamuryabana, nubwo byari binini rwose bimuruta. Yamaze kubishyiramo uturenge twe rwose, asanga ni inkweto zimubereye, umuntu akaba yagira ngo niwe zakorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zihura n'ibirenge bye, kandi yatambuka rimwe gusa akaba ageze nka kilometero 50. Nuko umwana w'umuhungu aho gukomeza ajya iwabo, arakimirana aboneza iyo kwa Nyamuryabana. Agezeyo asanga muka Nyamuryabana iruhande rw'intumbi z'aba bakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira ati: "Ntabwo umugabo wawe musize mu mazi abira, nsize abajura bamaze kumufata, kandi barahiye ngo nabatabaha imari yose afite baramwica nta kabuza. Namuhigutseho bamaze kumufata, inkota bagiye kuyimutikura, nibwo andabutswe maze abasaba imbabazi. Akanya gato ababwira ko agiye kuntuma ibyo bashaka byose. Nuko ndamwegera maze arambwira ati: 'Genda umbwirire ab'iwanjye bakumpere zahabu zose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse, kugira ngo mbashe kwigura, kandi ntibakuremo na rimwe, kuko nanone banyica ntabahaye umubare banciye.' Aranyihanangiriza ati: 'Nawe uri umugabo kandi ukore uko ushoboye.' Kandi ntiriwe mvuga menshi." Urareba nawe aho unsize aha ngaha. Niko kumpa izi nkweto ze ngo mbashe kukugeraho vuba, kandi utaza kunyita umubeshyi. Ubwo nanjye mperako nshyira nzira, dore amaguru ni aya. Umugore akuka umutima maze atangira kwivugisha afite agahinda kenshi ati: "Iri ni ishyano koko mbonye! Ngiye kubura intama n'ibyuma, nabuze abana banjye, none n'umugabo wanjye ndamubuze koko." Nyangufi yari yihinduranyije rwose, kandi n'iyo atabigira uwo mugore ntiyari kumumenya, kuko igihe yabacumbikiraga hari hari nijoro cyane, ntiyashoboraga kumwitegereza neza. Nuko Mukanyamuryabana arundumura zahabu n'ibifaranga bitagira ingano aha Nyangufi. Nyamuryabana yari akize koko, maze umwana w'umuhungu abirunda mu isanduku maze arikorera, aboneza ajya iwabo. Umugore asigara yibwira ati: "Nibigende aho kubura umugabo wanjye nk'uko nabuze abana banjye amanzaganya." Nyangufi ahingutse iwabo amwakirana ibyishimo byinshi, nuko abashyikiriza umunyago yari atahanye, maze hashira icyumweru kizima ababyeyi na bakuru be bari mu minsi mikuru y'umunezero bari bafite. Nuko Nyangufi akiza umuryango atyo. Nyangufi yari azi ubwenge bwinshi, akamenya no guteganya cyane, kandi ntiyibagirwe gushimira uwamugiriye neza. Yageze mu nzira ava kwa Nyamuryabana aratekereza ati: "Ibi bintu mbitunze njyenyine cyangwa se bikiharirwa n'umuryango wanjye gusa, naba mpemutse cyane, nibagiwe kwitura uriya mubyeyi ubuntu n'ineza yangiriye. Imana yangaya rwose n'abantu bakanyita umuhemu." Nuko afata ya mafaranga ayacamo imigabane itatu, amwe ayabika ahantu hiherereye, andi ayagura amasambu abiri meza kandi manini, ayandi ayaha iwabo. Ibyo byose abikora ntawe ubimubwirije kandi nta n'umwe ubizi. Nyangufi rimwe na rimwe iwabo bakajya bamubura ntibamenye aho yagiye, ari muri ya masambu arubakisha amazu, ari nako ahingisha imyaka y'amoko yose. Byose bimaze gutungana ashaka inzoga ajya kureba Mukanyamuryabana. Agezeyo asanga yamerewe nabi cyane kubera umubabaro n'agahinda kenshi. Yari agize gupfusha urwa wenyine, agakubitiraho no gupfakara muri iryo shyamba mu ikoraniro ry'inyamaswa z'amoko yose, asigaye atakigira kivurira. Yari asigaye yicuza icyatumye yemera gushaka mu nyamaswa, yifuza icyamukura ku isi akakibura, akanifuza icyamukura aho hantu kikamugarura mu bantu akakibura. Nuko Nyangufi akihagera aramusuhuza, undi amusubizanya impuhwe zivanze n'agahinda, ariko ntiyamenya Nyangufi na gato. Yabaye akimukubita amaso aravuga ati: "Ubanza uyu nguyu ari uwo mu muryango wanjye, waba wamenye ibyago nagize none akaba aje kundeba." Byose bimubera urujijo kuko yari yaravuye iwabo akiri muto cyane. Ntibyatinda Nyangufi aza kumwibwira neza, nuko amutekerereza ibyamubayeho byose na bakuru be, ukuntu uwo mubyeyi yabagiriye neza akabacumbikira, n'ibyaje kuba byose aho umugabo we atahukiye, aza kugera ku rupfu rw'umugabo we, no ku bintu yari atunze ati: "Byose nabigiriye kugira ngo nihimure cya gisimba Nyamuryabana, mbone n'uburyo nzagukura muri izi nyamaswa zo muri iri shyamba, maze nkagusubiza mu bantu." Nyangufi arakomeza ati: "Burya nabonye uko umerewe, nibuka na ya magambo cya gitindi cyakubwiraga gishaka kukurya, mbona ko amaherezo nawe kitazatuma ubaho. Niko." gukora uko nshoboye kose kugira ngo nkukize. Nuko Nyangufi akomeza kumvisha uwo mugore ko kutaba mu bantu aribyo byamuteye ibyo byago byose. Agiye kurangiza aramubwira ati: "None ikinzanye hano mubyeyi ni ukugusura, nkagusaba n'imbabazi kuko ibyakubayeho byose ari njyewe byakomotseho, no kugushimira ineza yose watugiriye hamwe na bakuru banjye, nubwo ndashobora kukwibagiza umubabaro ufite. Ngaruwe hano no kugira ngo nibura ngerageze kukwegera ndetse no kukwereka ko utari wenyine." Muri ako kanya amuhereza imyambaro ati: "Akira iyi myambaro myiza mubyeyi, ejo hatazagira ugukina ku mubyimba asanze utagira icyo wikingamo." Nuko Mukanyamuryabana yakirana ubwuzu iyo myambaro, maze amara akanya yitegereza Nyangufi. Bwari ubwa mbere abonye umugiraneza nk'uwo, kandi nta n'undi wari waraje aho kuva aho yagiriye ibyo byago byose. Ubwo Nyangufi yungamo ati: "Ikindi kikwereka ko utari wenyine ni uko ntari bugusige muri iri shyamba. Ndashaka kukujyana iwacu, nkakwereka ababyeyi banjye, nkagusaba ko mwakwibanira, maze ukava mu ishyamba ry'inyamaswa ukajya mu bantu." Umugore abanza gushidikanya yibwira ati: "Uyu muntu waje yaje ari simusiga, aho ntashaka kumbera nka mbere, ko ari we wanyiciye umugabo akantwara n'imari yari kuzamfasha muri ako kaga. Mana yanjye se, nanjye arashaka kunyica?" Akomeza gutekereza yibaza ukuntu akwiye kubigenza. Ubwo ari Nyangufi niko akomeza kumwinginga, amwumvisha ko nta kintu kibi ashaka kitari ukuzamugirira akamaro. Aho bigeze umugore aza kwibaza, asanga nanone naguma muri iryo shyamba wenyine azarushaho kumererwa nabi. Niko kubwira Nyangufi ati: "Hogi tugende mwana wanjye, numpinduka uzankoze icyo ushaka, n'ubundi ntacyo nari nteze kwimarira." Nyangufi aramusubiza ati: "Sinarota umererwa nabi nkiriho, kandi ari wowe watumye dusimbuka." Nuko bafata inzira, Nyangufi ajya imbere, baragenda no kwa se. Ahageze abereka uwo mubyeyi wabagiriye akamaro katagereranywa. Arangije abwira nyina ati: "Uyu nguyu mugereranya nawe, maze icyo ngusaba ni uko mwazabana nk'inshuti nyanshuti, mukazatandukanywa n'urupfu gusa." Abwira na bakuru be ati: "Uyu nguyu tuzakomeza kumwubaha nk'uko twubaha mama watubyaye." N'imyaka yose yahingishije, aherako abwira ababyeyi be na Mukanyamuryabana ati: "Nimuze mbereke aho mukwiye kuba heza." Abajya imbere maze abereka ya masambu n'amazu yubakishijemo, abaha na ya mafaranga yari yarabitse. Umuryango wa Nyangufi ujya mu isambu imwe, Mukanyamuryabana nawe ajya mu yindi sambu. Nuko bose barishima cyane, baranezerwa kandi babana kivandimwe. Imana ibaha kumererwa neza. Umwanzi agucira akobo, Imana igucira akanzu. Inda nini yishe ukuze. Jya ubagarira yose, ntuba uzi irizera n'irizarumba. Ineza yiturwa indi. Bararikiye rero gukurikirana imigani yose nyarwanda mwaba mwaramenye, yaba ariyo mwumvise mu bitabo bya kera, yaba ariyo mutabashije kumenya bitewe n'igihe abantu bagiye bigira bitandukanye. Kuri Bwenge Media turaza kuyibagezaho yose.